Shalom, shalom, Yesu ashimwe cyane, ndabashimiye mwese abantu tujya tubana umunsi ku munsi, Imana ibahe umugisha kandi ibagirire neza. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana dusanga mu Byakozwe n'Intumwa, ibice 2 guhera ku murongo wa 1, Imana ibahe umugisha. Tugiye gusoma ariko tubanje gusenga kugira ngo Data abane natwe. Yego. Mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye Mwuka Wera, turagushimiye Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, manukira kubana natwe no kutugirira neza. Ngaho ganza muri twebwe, mu mitima yacu, mu bacu no mu byacu, tugirire neza muri byose, turagushimiye Kristo mwiza, urakoze mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha rero, tugiye gusoma icyanditswe nk'uko twakivuze kiri mu Byakozwe n'Intumwa 2 guhera ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 5, handitse ngo umunsi wa Pantekote usohoye, umunsi wa Pantekote usohoye, bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Bose abigishwa ba Yesu bose bari hamwe bahuje umutima, usibye umwe wari wabakuwemo, ariko abandi bose bari hamwe kandi bahuje umutima. 2 ngo nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Ngo umuriri ubatungura uvuye mu ijuru, yego, ngo umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi, ubwo ni umurongo wa 3, ngo haboneka indimi zigabanyije zisa n'umuriro, ururimi rukajya ku muntu wese wo muri bo. Bivuze ngo bamaze kwicara mu nzu bose bahuje umutima, umuriri uramanuka ubasanga muri ya nzu bicayemo, ngo haboneka indimi zigabanyijwe zisa n'umuriro, ururimi rujya kuri buri muntu wese wo muri bo. Haleluya! Ururimi rwagiye kuri buri muntu wese wo muri bo, ariko kubera ko bicaye ahantu hamwe bahuje umutima. Ntabwo nzi niba unyumva, ariko niba hariho umuntu turimo tuvugana, guhuza umutima wumvishije ikintu bikora. Ngo bose buzura Mwuka Wera. Haleluya! Ni ukuvuga ngo abantu bose bari muri iyo nzu bahuje umutima, bose buzuye Mwuka Wera. Hanyuma batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Mwuka Wera yabahaye kubivuga. Muri Yerusalemu habaga Abayuda b'abaturage b'abanyamadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nitwicara tugahuza umutima, tukaba turi mu mwanya umwe, Umwuka Wera azatumanukira. Abantu bahuje umutima rero nta kintu batageraho. Abantu bahuje umutima ntacyo batageraho. Abantu bahuje umutima Mwuka Wera arabasanga. Abantu bahuje umutima bagera ku iterambere. Abantu bahuje umutima bahurije hamwe umutima wabo cyangwa se ibitekerezo byabo, ni ukuvuga ngo bagera ku bintu byinshi. Haleluya! Bagera ku bintu byinshi. Bivuze ngo guhuza umutima hari ikindi kintu bituremamo. Guhuza umutima bizana Mwuka Wera mu buzima bwacu. Mbere hose se ko bariya abantu batari Mwuka Wera atari yabamanukiye, niki aho hantu ntabwo ushobora kuhatekerezaho ngo wibaze uti ariko se byagenze bite kugira ngo babanze bicare hamwe bahuze umutima Mwuka Wera abone kumanuka. Aba bantu bari bamaze igihe kinini bikingiranye. Izi ntumwa za Yesu zari zimaze igihe kinini zikingiranye mu nzu, bari bamaze igihe kinini badahuje umutima, buri muntu wese akitekerezaho, yibaza: njyewe ko nasize ibyanjye, njyewe ko nagurishije, njyewe ko nta kintu nasizeyo, biragenda gute? Bari bakiri muri iyo ntuza yo kwitekerezaho, buri muntu wese akiri mu kibazo cyo kwitekerezaho, akibaza ati: se ubu Yesu uko aduciye mu maboko akaba agiye, noneho biragenda gute? Njyewe nasize ngurishije, njyewe nasize nta kintu nsize inyuma, ariko se ubu biragenda gute? Bakiri muri ibyo bintu bitekerezaho, ntabwo Mwuka Wera yigeze amanuka. Bakiri muri ibyo bintu bitekerezaho, ntabwo Mwuka Wera yigeze amanuka. Mwuka Wera yamanutse ari uko gusa habaye kongera gusubiza ibitekerezo hamwe, bakabitekerezaho, bakongera bakiyegeranya, baravuga bati: reka twongere duhuze umutima, twongere tube mu bumwe. Bamaze guhuza umutima, Mwuka Wera aramanuka. Bivuze ngo abahuje umutima, Mwuka Wera aramanuka. Iki ni igihe cyo kugira ngo dusabe Imana Data duhuze umutima. Ndakwifuriza guhuza umutima nawe, ndakwifuriza kongera kuba mu mwanya umwe. Erega iyo turi mu mwanya umwe, ibitekerezo biraza. Iyo turi mu mwanya umwe, dutangira kugirana inama. Iyo turi mu mwanya umwe, dutangira kwibaza ngo: se ni uku twakabaye twitwara? Ni ukuvuga ngo bari mu mwanya umwe, Umwuka Wera aramanuka akaza akabasanga. Ndabifuriza kuba mu mwanya umwe, Mwuka Wera ajya abana nawe iminsi yose yo kubaho kwawe. Imana ibahe umugisha, ndabakunda.